abayihagije mu byukuri muri we habari pake yuzuye nugo aba atayibona shuti yanjye witegereza yuko abo bakuri iruhande ariwo baza kukubwira uzabejo kuko nimuhushe inzira witegereza yuko abo bakuri iruhande ariwo baza kukwibutsa imbaraga zikurimo witegereza ko abo bakuri iruhande ariwo baza kukwibutsa uriwe witegereza abo bakuri iruhande ko ariwo bagena icyo uzakora ejo pake urayifite iruzuye tera kagatambwe kawe wumve icyo roho yawe yifuza kukora ukoreshe noneho bwa bwonko bwawe ufashe roho yawe gushyira roho yawe gushyira mu bikorwa ibyo wifuza kugeraho